Nongeye kubasuhuza mwe mwese mukomeje gukurikira Urusaro TV. Urusaro TV ni chaîne ushobora gukurikirana ibereye mu Rwanda, hanze y'igihugu ndetse n'ahandi hatandukanye. Uyu munsi tuje kuvuga ku muhanzi Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni umwe mu bahanzi bahagaze neza muri gospel, ni umusore uzi kuririmba, ni umusore wasizwe amavuta n'Imana. Uyu munsi rero yongewe mu baririmbyi bazaririmba mu gitaramo cya Eugenia Easter Celebration. Yego, ni igitaramo kizatangira tariki 31 Werurwe 2024, kikazabera i Kigali mu nyubako ya BK Arena guhera saa 11 z'amanywa. Cyateguwe n'Umuryango wa Bibiliya mu Rwanda hamwe n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye mu rwego rwo gufasha abantu kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika no gusoza gahunda yashyigikira Bibiliya mu Rwanda. Israel Mbonyi ni umwe mu bahanzi bafite ibihangano binyura benshi, haba mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye. Israel Mbonyi ufite abafana benshi muri iyi minsi wemeje ko azitabira igitaramo. Iki gitaramo kizaririmbiramo abahanzi n'amakorali atandukanye arimo Christian Leganat yo muri Kiliziya Katolike, Sharon Choir, ADEPR Nyarugenge, Jehovah Jireh, Alarm Ministries na James Daniel. Aba bose bazahurira muri iki gitaramo cyiswe Eugenia Easter Celebration. Eugenia ni ijambo ry'Igiheburayo risobanura gospel cyangwa se ubutumwa bwiza. Umuryango wa Bibiliya mu Rwanda uvuga ko hashize igihe utangije ubukangurambaga bwo gushyigikira Bibiliya, nyuma y'uko bigaragaye ko ku isoko zabaye nkeya ndetse n'igiciro cyazo kigatumbagira. Ya Nikodemu Nzaho yankuye, umwe mu bagize iri tsinda ririmo gutegura iki gitaramo, yagize ati: "Ubu ni ubwa mbere igitaramo nk'iki giteguwe," agashishikariza abantu kuzacyitabira kuko azaba ari umwanya mwiza wo gutaramana n'amatsinda n'abahanzi bakomeye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Yagize ati: "Twashatse gufasha abantu kubona uburyo bwiza bwo kwizihiza Pasika. Abantu bakwiye gutangira kwizihiza Pasika bari mu nzu y'Imana kuko bifasha abantu kurushaho kumva neza icyo Pasika ivuga. Tuzaba turi kumwe n'abaririmbyi bakomeye kandi bakunzwe, tuzahuriza hamwe bamwe baturutse mu madini atandukanye, uburyo buri wese uzitabira azanyurwa." Yasoje agira ati: "Umunsi mukuru wa Pasika ni umwe mu yizihizwa n'abakirisitu, aho baba bibuka izuka rya Yesu Kirisitu." Murakoze gukurikirana Urusaro TV, mukora subscribe, like, share and comment, mukomeza no kutugezaho ibitekerezo by'uko mushaka ko twazajya tubagezaho ibiganiro bya buri munsi ku munsi.